nasorejeho ni ukuvanga amaguru n'amaboko mu bwirinzi bw'ibanze mu gihe udakoresha intwaro uhanganye n'abagizi ba nabi. Bagiraho nibajya kubafata aba barwanyi hanyuma bakwereke uburyo birwanaho bakabamwitaho. Nk'uko bisanzwe DASSO bakorana n'izindi nzego z'umutekano bafasha kugira ngo bafate abanyabyaha babajyane kuri sitasiyo ya polisi. Abapolisi nabo mbere yo kubajyana barabasaka kugira ngo barebe ko nta bindi biyobyabwenge basigaranye cyangwa ibindi bikoresho bishobora kwifashishwa mu gukora ibyaha. Polisi irabajyanye kuri sitasiyo ya polisi kugira ngo hakurikizwe izindi nzira z'amategeko.